dore ko nigenje umva mana bansubije wacu mana yanjye ko ubuse kwera mana musaba kuranga yo kwera nyataya mana bansubije wacu birarangiye rwose ibi ngi birarangiye mana ya amafaranga sinzarunyashije ubuse kuko ndayabona mana yanjye we nzarangiye ubuse mana I'm not sure what I'm saying. Cyarabuze byihorera. Mbo komeza uyashake ni yabona umbwire nanye nze mufashe kuyatora. Mana yanjye kuko none boss ndamukizwa n'iki? Umva aranyicira. None se naho yataye cyangwa nawe wazanye? Oya nahanye ataye rwose kuko niwe nkuriyemo telefone. Mana yanjye none baranyirukana mana nta niti kibamaye rwose. Yewe ko numva aba boss banye ari abagome. Ha. Tibeshye ugashimbura ikirenge hasi. Urumva? Basoni, aya ni amahirwe yawe, ukaba umwakure. None se shita, aya mafaranga ubundi nta kintu yamarira. Kandi we nyatwaye byamugiraho ingaruka, waretse tukayamuha. Si, wagira kuba ikigoryi. Wowe urimo aragutera imuye ngo ababosi be. Uyu mukobwa ubu ngubu bose ahubwo ntibanaryama? Ahubwo uzira ikindi se? Ibyo yigira. Shita, urimo uranshuka. Ndagushuka se ngo bitange ko ndimo ngukiza uyu ni umukiro we ndakare komeza umutsire ubuse koko mana mbigenze gute ngo urabigenze ute ubwo urajya kwaka ndi rero numva se kumuhana uramukosoye oya aranyica pe ntago nasubirayo rero ntabijyanye ahubwo se nakuntu wanguriza nkagenda nkabihaha nkabijyana nkazakwishyura nahembwe cyangwa se ukanyikopeshereza ko nabonye uri umuntu mwiza rwose ibyo nakubwira ubatangiye kugushuka urumva ahubwo araje gukoreye mu bwana urumva akoreye mu bituza birangira ahubwo umuhaye n'ayawe azi uko ari byo yewe wamfurawe nta kintu ndiho nanjye ubu nakubiswe genda ugerageze nanjye ubu ndabona byanze mubwire ko uri mu madeni menshi ndimo n'amadeni Ah, man, no, no, one day we are pet. Because Satani, your name really means you know how to. Yes, Zeti. When I take. Okay. Genda wiyahura none nange nzaze ngusange uzajye uzumbyinira abanye kazi no gucugusa amabuye sikegari bwe shita none se uko wajemo ibintu byo gupfa none yesu toka shitani mu izina rya yesu umva